Tugiye kwinjira muri ekipe ya Rayon Sport kabisa, harimo amakuru atandukanye. Ngira ngo ibintu bimaze iminsi bivuga byo ni transfer kabisa, zo zirakomeje kabisa. Rayon Sport ikomeje gutereta abakinnyi batandukanye, ariko harimo n'iyindi, hari transfer imaze iminsi ivugwa muri Rayon Sport, Enoke Sankara kabisa. Uriya musore ngiye kubabwira ahantu ibintu bigeze, ngiye kubabwira ese ko yari yateze indege yaje, ese byagenze bite? Ibyo byose ndabifite. Icyo usabwa ni ukureba video ukayirangiza, nta kindi bisaba kabisa. Operation kabisa cyangwa se ikintu cyo guperekana hagati ya Azizi Basane ndetse n'ubuyobozi bwa Rayon Sport kabisa, ubona ko bikomeje kuba agatiranzamba kabisa. Azizi Basane kabisa akaba ashaka ko yigiye mu gihugu cy'iwabo kabisa, muri Cameroon kabisa. Uyu musore Azizi Basane we na Rayon Sport ntabwo byoroshye. Muri make tugiye kurebera hamwe muri Rayon Sport ese ngo bimeze bite. Tugiye gusesengura, tugiye kwinjira muri Rayon Sport mo indani kabisa, ibigendanye na transfer, ibiki, iki n'iki byose kabisa. Turebe amakuru agezweho aka kanya, tubabwire ngo ese bimeze bite kabisa. Ndabwira umusore umaze iminsi uvugwa kabisa, uyu musore umaze iminsi uvugwa witwa uriya musore Enoch. Nimba mbyibuka neza, ni wa musore uri wakinaga mu gihugu cya Misiri. Nta musore byari kuba ko agishaka kuza muri Rayon Sport. Ndababwira amakuru agezweho aka kanya, ese yaza cyangwa ntiyaza, ese ageze aza, ese bimeze bite? Uyu musore ugiye kuza muri Rayon Sport cyangwa se uri guteretwa na Rayon Sport, aya makuru yose ndayafitiye abafana ba Rayon Sport. Nimwegera hano, ndifuriza kugira umwaka mwiza cyane, umwaka mushya muhire, mwinjiranamo ingamba cyangwa mwinjiramo intego zanyu, mwinjiranamo icyo bita icyo ikintu uzakora kizagufasha kuba wabaho neza mu buzima bwawe bushoboka bwose. Ariko nanjye nizeye ko wenda muranyifuriza umwaka mushya muhire, ariko mwe gukanda subscribe kabisa, abafana ba Rayon Sport, ubundi twinjire muri uyu mwaka ugiye gukurikiraho rwose tumeze neza cyane. Reka dutangire tudatinze kuri iriya transfer yahoze ivugwa, uriya musore uzwi kuri iriya zina rya Enoch, iri ntawe ndi kugibuka neza, ariko bimaze iminsi bivugwa ko uyu musore kabisa bishoboka ko yaza muri Rayon Sport. Ariko amakuru ahari aravugwa ko rwose uyu musore, nk'uko nari nabibabwiye ngo uyu musore araza muri iki cyumweru muri Rayon Sport. Ariko uyu musore yaje mu modoka aya, so nari nibeshye gato, mumbabarire, yaje mu ndege kabisa avuye mu gihugu cya Misiri. Uyu musore ageze kabisa ari kuza, ubwo bamwe mu agenti bo muri Tanzania kabisa baba baramuhamagaye, baba bahamagaye manager we kabisa. Uyu musore bahita bamujyana mu gihugu cya Tanzania kabisa. Uyu musore kabisa akaba ari mu biganiro n'ikipe ya Singida Big Stars, nimba ari Big Stars, nimba yarahindutse izina sinzi. Uyu musore kabisa ni umusore ukomeye cyane. Uyu musore yahise afatwa ataragera i Kigali. Ayo ni amakuru y'indani kabisa. Uyu musore yari ari kuza mu gihugu cy'u Rwanda aje kujya mu biganiro na Rayon Sport. Uyu musore kabisa ikipe ya Singida hariya muri Tanzania ibikoze rwose maajabu kabisa, ibi birabivanze kabisa. Uyu ni umusore nimero 9 w'umunyazambiya wari ugiye kwinjira muri Rayon Sport. Ubwo yageze kabisa hariya muri Singida, akigera rwose hariya ari kuza mu Rwanda, indege rwose barayikatisha kabisa, bayerekeje muri Tanzania. Urumva ko kabisa ari maajabu. Uyu musore akaba ubu ngubu ari mu gihugu cya Tanzania, ari mu biganiro bikomeye cyane n'ikipe ya Singida. Ubwo icyo nabwira abafana ba Rayon Sport, ubwo bishobora gucamo cyangwa ntibicemo, ariko uyu musore nari nabwiye ko araza muri iki cyumweru turimo kabisa, nk'uko bisanzwe n'ubundi yari yaze nk'uko ndi kubabwira. Ariko uyu musore kabisa akaba yarafatiwe hariya rwose mu gihugu cya Tanzania, wari mu biganiro na ekipe ya Singida. Ubwo sinzi uko bimeze magingo aya ngaya, ariko icyo nabwira Rayon Sport, ikomeje gushaka undi, ifite option nk'eshatu zishoboka, irimo iraganiza abakinnyi batandukanye mu bice bitandukanye kugira ngo irebe ko yabona nimero 9 ndetse n'abawinger n'umuwinger byibuze umwe wo kuri 7. Ibonye ngo babiri byaba ari nta kibazo. Rayon Sport nayo ishaka abakinnyi batatu. Na nimero 6 ukomeye cyane w'igisuka kabisa, nawe iramushaka. Ngira ngo byaba ari ibintu byiza cyane iramutse ibonye izi transfer zigenze neza, byaba ari competition muri Rayon Sport, hajemo automatisme hagati y'abakinnyi babo, ukabona ko hajemo competition hagati y'abawinga ndetse na nimero 6 ndetse na nimero 9. Fall Ngagne akabona icyo bita competition kabisa, nawe agakora cyane, akamenya ko hari undi mujama wamugezeho. Tugiye kwinjira mu nkuru ya Aziz Bassane kabisa. Aziz Bassane, uyu musore akaba nawe ari mu gihugu cya Cameroon, yagiye iwabo kabisa nyuma y'uko nawe afite offer yo kujya muri Tanzania muri ekipe ya Namungo. Uyu musore ariko amasezerano urumva yasinye imyaka 2. Uyu musore kandi amaze igihe gito cyane ari gukina, amaze nk'amezi hafi angahe, nimba nka hagati ya 3 n'4 gutyo. So urumva ko ari igihe gito cyane gishoboka kabisa, ariko uyu musore byamucanze, byamuyobeye kabisa, ibintu byamukomereye cyane. Nyuma y'uko bose yabonye offer cyangwa se transfer yo kuba yajya muri ekipe ya Namungo kabisa muri Tanzania. Abakinnyi kandi ahantu bakunda cyane muri Afurika y'Amajyaruguru ni muri Tanzania, aho bazi ko haba amafaranga, niho bazi ko umukinnyi amenyekana, niho bazi ko umukinnyi avugwa cyane, niho hantu haba itara kabisa muri Tanzania. Uyu musore rero Aziz Bassane yagiye bumwe mu buyobozi bwa Rayon Sports, arababwira ati: "Rero mfite offer hariya, ni murebe muri contrat turebe ko twabinoza," bagira amafaranga babaha. Uyu musore mu bikorwa yasinye imyaka isaga 2, akaba yaraguzwe miliyoni 10, akaba yarahawe miliyoni 8, akaba ahembwa miliyoni 1 y'amanyarwanda. Uyu musore yababwira ati: "Reka tujye muri contrat turebe se bimeze bite, se twabinegosiya gute, ariko nkaba nareba ko najya muri Tanzania." Bamwe mu bayobozi bose yababwiye ati: "Reka reka, ntibishoboka." Uyu musore kabisa ahita agwara ikintu kimeze nka complexe, ahita asa nk'urwara kabisa mu mutwe kabisa, umutwe uramujya cyane, ku buryo yabiganijeho ngo umutoza Robertinho arabwira ati: "Rero man, reka nkubwire, sibyo?" Arabwira ati: "Wowe ntabwo uri tayari mu myitozo, nta nubwo urabona ko ubu buryo umeze rwose, imyitozo sinzi uko wabishobora." Arabwira ati: "Genda ujye mu rugo, ube uri uzi manze uri starting, manze wiyesipire kabisa, umanze wigarurire icyizere, umenye ko nyine byanze cyangwa se wenda biranakunda." Ubwo rero umusore yagiye iwabo muri Cameroon, babyibuka neza, ubwo niyo makuru ari hanze aha ngaha. Uyu musore kabisa, ubwo iyo siporo nibona biri kwanga cyangwa se ukabona biri kugorana, ishobora kumurekura, cyangwa kimwe nuko ikiza no kuri siporo irimo irashaka n'undi mu winga, nubwo utaraboneka neza, ariko biracyakomeye. Rayon Sports niba yarafashe umwanzuro, Rayon Sports iravuga ati: "Se turatanga umukinnyi w'umuwinga, ese undi turamukura he?" Nabo bafite ikibazo. Bamwe mu bayobozi ba Rayon Sports barabiganiye, baravuga bati: "Se ko dufite abawinga babiri, Iraguha Hadi na Aziz Bassane, bagerageza kureponda neza, abandi bawinga barimo Elenga Kanga ubona ko kwiyadabuta byanze." Baravuga bati: "Sinzi." Baravuga ati: "Rero sinzi kabisa uko bihagaze."